ni mujye munsi iyi video murabona link nabashyiriyemo kubwira yuko agahunda makuru n'ibiganiro ndi gukorera ku muyoboro bita Masisi News. Ni Masisi News. Jya munsi y'iyi video ukande muri comment urabona link nagushyiriyemo nkubwira ko ndi gukorera ku muyoboro bita Masisi News. Masisi News niho amakuru n'ibiganiro byanjye nabyimuriye, kuko niho ndi gukorera amakuru n'ibiganiro bya buri kanya. Warubizi ko ufitiye inkuru nyinshi nagushyiriyeho. Nujya kuri Masisi News ntuhave udakanze subscribe, bizajya bituma tugushyitsaho amakuru ku gihe, maze amakuru n'ibiganiro byacu bya buri kanya bijye bigushyikira ku gihe. Ni Masisi News. Masisi News ni umuyoboro wa YouTube ukugeza amakuru ya politiki, diplomasi n'intambara. Nk'ubu ngubu tugufitiye inkuru twagushyire kuri Masisi News, nk'inkuru igaragaza uburyo igisirikare cya Congo Kinshasa cyohereje abasirikare benshi cyane mu mujyi wa Goma ndetse na Rubero, aho bohereje wa mutwe w'abasirikare ba kabuhariwe bita Special Force. Special Force ni umutwe w'abasirikare kabuhariwe n'ibikoresho bigezweho, yaba ibya gisirikare ndetse no kuvuga imbunda zigezweho, indege z'intambara bakunzi bacu, ndetse bakunzi bacu bakagaragazwa n'amaposition. Jya muri comment nagushyiriyemo video y'uburyo gisirikare cyakoresheje cyohereje cya deployinze mu mujyi wa Goma Special Force. Nkubwire yuko kandi bakunzi bacu u Rwanda umunyarwanda Louise mushiki wabo ni umuntu uyobora umuryango w'ihugu bivugururimi rw'igifaransa, yagiriye neza igihugu cy'u Burundi, maze agira uwabaye perezida w'igihugu cy'u Burundi Domitien Ndayizeye umunyamabanga wiwe intumwa yihariye mu bibazo bya Haiti. Ni mujye kuri Masisi News. Masisi News niho ndi gukuri, niho ndi gukorera ibiganiro byanjye bya buri kanya. Ntubavi udakanze subscribe, ariko kandi mara gukanda subscribe uhita unakora like, unakuye na share, ariko kandi unaduha ibitekerezo kuri Masisi News. Ni Masisi News, ntabwo ari Masisi TV. Ni Masisi News ni wo muyoboro wanjye ndi gukoreraho. Jya muri comment gusura tubona iyo video nagushyiriyemo. Masisi News, ndagushimira.